Ikibazo kiragira kiti, murakimbaza niyo nigiriye live kuri TikTok, munsagaho mukakimbaza icyo kibazo, comment murambaza muti: "Ese we na Cedric murakundana mu buzima busanzwe? Ese koko murakundana? Ese koko mufitanye umwana? Uriya mwana ni uwa Mana yanjye!" Njyewe buriya nakunze umukobwa, nakora igishoboka cyose kugira ngo uwo mukobwa abibone ko namukunze, sibyo? Nka kuriya nyine nabashije kwiyambura amamodoka, nkiyambura ibiki, nkagenda nkajya kuba umukozi wo mu rugo. Biriya nakunze umukobwa, nagenda mfukamye, nkagendesha amavi kugera i Cyangugu, sibyo? Cedric rero tukuziho Alice. Alice Danica ariye umukunzi wawe ko waje wenyine? Bon. Alice. Ubyitwaramo gute iyo uri kumwe n'umukobwa mukundana? Alice yego ni umukobwa mwiza, yaba ku isura, yaba n'inyuma, mu Ntabwo mico. Tumye ngira amatsiko. Alice Mu mico. Alice niwe mwabyaranye? Abantu bari Muri bariya professionnel. bakobwa mukorana, ntawe mwari mwakinana ukumva wamugiriye crush Oya. cyangwa ukumva wamwiyumvisemo? Turi professional cyane. Gukunda wakunda, ariko bon, niba ari uko bitaraba, buriya nibiba iyo experience nzayigira, ariko Wowe se so ko far- wowe se ko Alice yagukunze ntacyo ashingiye? Alice? Uri umukozi wo mu rugo. Ahubwo unyemerere nkubaze iki kintu. Guys, rero kuva na kera ababyeyi bacu badutozaga kuvugisha ukuri. Muri make bajya bavuga ngo ukuri nicyo kintu cya mbere cyiza, kuko iyo ukoresheje ukuri bituma bakugirira icyizere, ariko iyo udakoresheje ukuri nta cyizere bakugirira. Mu by'ukuri maze igihe mbatangariza ko urukundo rwa Alice na Cedric rugeze kure, ariko abenshi babifataga nk'ibinyoma. Ndagira ngo nkumvishe amagambo akomeye cyane bo ubwabo bivugiye. Naravuze ngo mwanyise umunyabinyoma, ariko ngomba kubereka ko njye ntakoresha ibinyoma. Ngaho Alice arabyivugiye na Cedric arabyivugiye. Muri make igikurikiyeho ni iki ngiki rero: ndagira ngo utangarize ko Cedric na Alice ibyabo noneho byagiye ku murongo, muri make byagiye ahagaragara. Mu by'ukuri aho ngaho wakibaza ngo ni ibiki rero? Alice, abenshi mwarambaje ati: "Alice ibiki n'ibiki? Alice koko ni chéri wa Cedric cyangwa se Cedric ni chéri wa Alice?" Mu by'ukuri aho ngaho naburaga icyo nabasubiza, kuko naravuze ngo reka mbanze nashaka amakuru yuzuye, mbegere mbabaze neza: ese koko ibintu bari kumbaza ndamya ndabisubiza gute? Ndabahakanira, ndabemerera cyangwa? Ariko muri make ubu ngubu wowe uri kunyumva kano kanya, ndagira ngo nkumenyeshe ngo amakuru yose nayataruye, nzana n'ibimenyetso bibiranga. Wabonye ko natangije Alice abyivugira, nkurikiza Cedric nawe abyivugira. Muri make ubu ngubu rero ndi gutanga amakuru yizewe. Guhera iyi saha rero Alice ubu ngubu yabaye chéri wande? Wa Alice. Kandi na Alice yabaye chéri wande? Wa Cedric. Muri make guys rero, buriya mujya mubona filime dukora mukagira ngo ni ibintu bipfuye kuba aho ngaho. Muri make iriya filime bituma umukire w'umumiliyoneri yakoze agashya gakomeye cyane. Uzi abantu yahuje? Muri make ni filime ya The Homeless, ariko nyine mwihangane tugiye kuyibaha muri ino minsi. Mwe kujya mutwibazaho cyane, tuba tuyitegura kugira ngo tubahe ibintu biri rego. Mu by'ukuri Alice na Cedric, kugira ngo urukundo rwabo noneho rube rwa rundi rwemewe, ni ukubera iriya filime y'umukire w'umumiliyoneri. Baratwandikiye cyane ama comment, twagera live kuri TikTok bakabitubwira ati: "Se Alice na Cedric bahuriye kuki? Ese ni chéri we cyangwa?" Mwabonye ko Alice yavuze ngo abenshi baramwandikira ngo ati: "Uwo mwana ni wowe na Cedric?" Muri make ibyo nabyo nibyo, kuko uriya mwana. Uvuze ko ari umwana wa Cedric ntiwaba ubeshye. Mu by'ukuri uriya mwana ni uwa Cedric, uzitegereze no mu gasura uzabona agasura ka Cedric. Muri make rero guys rero, nizere ko unteze amatwi, kandi niba bwamugeze aha ngaha kora subscribe, ufungure inzogera kugira ngo ntihakagire amakuru n'amwe ajya gucika. Kuko no muri ino minsi tugiye kubaha filime yanyu mwakunze bita The Homeless Girl. Mu by'ukuri mwe mutugane tubereke ibintu tugiye kubaha byiza, ibintu bifite umuco, mbese mu by'ukuri ibintu mushaka. Rero njyewe ndabakunda cyane, mbahoza ku mutima, reka mbakubitire isari, mbabwira ngo mwitegure muri ino minsi icyunamo nikivamo tugiye kubaha filime yanyu mukunda, kuko ntitwabashimisha muri iki gihe turimo, kuko iki gihe turimo ni icyo kwibuka abacu. Rero ntabwo ari ngombwa kwishima, ahubwo tugomba gutuza tukabibuka, tukibuka ibyabaye mu 94, ese muri make tukanabikumira, tukavuga ngo ibi bintu ntibikazongere kubaho ukundi, sibyo? Iki gihe ni Ndi Umunyarwanda muri make, rero tugomba gutekereza abacu bagiye, kuko nta nubwo tuzanabibagirwa kubera ko bari abacu, imiryango yacu, abacu, muri make ba mama, ba papa, namwe murabyumva muri abantu bakuru. Rero ndabakunda cyane, mbahoza ku mutima, kora subscribe kugira ngo icyunamo nikivamo tuzabe filime tubashimishe, tubibagize ka kababaro kabaye mu 94. Ndabakunda cyane, mbahoza ku mutima. Cawu cawu.